Izimbaraga wazikuraga he kugira ngo ubashe kubona ubwo bushobozi bushobora kuba umwaka wose ushobora guhura n'abagabo 200 n'abagore 200 ubwo kuko n'abagabo bihinduye abagore ni kuvuga ngo abo twabonanye mviza tukaryamana ni 200 none online kuri telefone ni 10 10 turashaka kutubwire kuri online ushobora gukorera aho busambanye bigakunda cyane rwose umuntu umwe ari hanze cyangwa ari mu gihugu muri kumwe bimeze bite abari hanze y'igihugu nyine ndumva ufata telefone ugashyira mu kamera ukajya kuri ukamuhamagara call video ubuntu ukiyambura na wakiyambura ababizi ko ari umugabo ku mugabo yego ukamwereka akikinisha bikarangira akakohereza amadolari batuzubake twongeye kubasuza muri aka kanya turi kumwe rero n'umukunzi n'umutumirwa Egide ubicaye imbere kuri kamera za Tuzubake TV aje kugira ibyo tuganiraho mu buzima busanzwe bwa buri munsi aratubwira hashize ndetse n'ahaye umunsi Egide uraho neza muraho neza na mahoro na kibazo amakuru y'iminsi amakuru turaho nyine cyeye iminsi Egide rero mureba kuri kamera za Tuzubake TV agiye kwibwira abakunzi ba Tuzubake TV ese Egide ni muntu ki ni ingaragu ese arubatse ese bimeze bite guhera uyu munsi uhagaze gute uri muntu ki bo Egide ni umusore ndacyari ingaragu ntabwo urashaka reka ntabwo ndashaka nubwo ubona nkuze nyine ntabwo mbye kuba mfite umugore n'abana ariko nyine hari impamvu nyinshi zabiteye Sihe mpamvu zaba zarateye kuba utashaka umugoreji ubundi umuntu agiye kubanza gushaka cyangwa se gushaka ni uko biba bimurimo bikaba wenda ari ibintu yiyumvamo ishyama ariko njyewe nago mbyiyumvamo buriya kubera iki ni abakobwa babuze ese yaba ari kofi yawe itameze neza bihagaze bite muri izo mpamvu nyine nago nabaka abakobwa babuze ahubwo njye muri njye ukuntu neye ukuntu nisanze nakunda abakobwa nisanze ukunda iki nisanze nkunda abo ngo bagenzi banjye izina rya Yesu none Egide ko bitakugaragaraho nirihe banga wakoresheje wabigenje gute ya ushobora kuvuga ati nirihe banga nakoresheje cyangwa se ko bitangaragaraho ubundi ibintu byose nago ariko abantu bose bagomba kukumbona uko uri ngo babiboneho urabona ibyo bintu nubwo bawumva abantu babikora kugira ngo abantu bakumenye mu muryango muri famiye mbese ngiye ndi mu bantu batigaragazaga nk'abandiwe mbese muri rusange ni ukubanga abahungu baryamana n'abandi bahungu cyangwa se abahungu bakunda abandi bahungu nge niko rero navutse nisanga rero ibanga nkuresha narindi no kugira ngo abantu batabasha kumenya ngo bansobanukirwe ndetse no abantu kubimenya bakuhakato Tuti bakunzi ba Tuzubake TV modukurikiye hano kuri kamera za Tuzubake turimo turi kumwe na Egide arimo aratubwira ati nyamara njyewe ntabwo nigeze nkunda abakobwa ahubwo njyewe mu buzima bwanjye bwa buri munsi numvaga nkunze abahungu sinigeze nifuza kubana n'umukobwa Egide wigeze ubanaho n'umugabo mugenzi wawe mu nzu twabanyeho igihe gito nk'amezi nk'atandatu uri umugabo nawe ari umugore ya njyewe urumva nubwo muhungu ukunda abandi bahungu baba barimo ibyiciro hari ubu ari umugore hari uwo ari umugabo ubwo rero njye nari umugabo we wari umugabo we kandi ari umugabo mugenzi wanjye ubwo we yabaye yari umugore wanjye njye ndi umugabo we kandi twese turi abagabo niba atari ibanga ushobora kuba warabitangiye mu yihe myaka urumva navutse ubundi umuntu avuka kugira ngo ubyiyumvishe bakwitaga cyabakobwa usanga tukina n'abakobwa ariko batatentesa ngo tube twakorana imibonano aho kumvura inkabo imikorere yabo wisangura inkabo njye rero navutse ari uko niyumva none uko nagendaga nkura nagendaga niyumvishamo abahungu bagenzi banjye muri uko kubiyumvishamo rero urumva navutse niyumva kunkunda abahungu ngeze muri ya myaka y'ubukure yubukure hahandi umuntu atangira kuba yahitamo baryamana wo bakundana nisanze rero ngunze abahungu
Eh nibo bantu ba None Egide ndagira ngo nkubaze akabazo rwose kimaramatsiko ndashaka rwose utubwire ubwira n'abakunzi batuzubaka TV bagukurikiye muri aka kanya urashaka kuvuga yuko ubutinganyi waba warabuvukanye cyangwa se ni kigare cyangwa se nuko wabonye abandi babikora byaje gute mu yihe myaka warufite imyaka ingahe bo wundi njewe nakuze ndi umukristo nsenga mu idini y'abakristo bakijijwe niga muri korali mu masande skuru ndi umwana mutoya kuko nabatijwe mfite imyaka 10 urumva ko nakuriye mu by'Imana ubwo rero uko nagendaga niyumvisha urazi ko habaho gukina abantu ngo barishanwa abana bagakora bya bindi by'abantu ntabyo nigeze nkora eh ubwo rero ngeze mu myaka 16 nibwo nabitangiye eh ubwo ni kuvuga ngo adolescent eh mu ndu mu adolescent ubwo ni ukuvuga mu mwaka wa 2002 nibwo nafite imyaka 16 nibwo nabitangiye aha urabitangira rero wabitangiye mu buhe buryo ese ko wowe urumva ko hari n'imbaraga byagusabaga kugira ngo uje gutereta umuhungu mugenzi wawe byatangiye gute kuri rya munsi wa mbere urumva byatangiye urumva narigaga ku ishuri ariko kwa ko numvaga abahungu banya Teresa numva nibo nahuye numwe muri bo eh ndamuganiriza ariko mbona nawe ameze nkanje eh ariko ni numva bira bintu umuntu abayishanwa undi atabwira ndukuri undi atamubwiza ukuri ubwo turakundana nyine bisanzwe ariko ngiye tugakundana numwe mufitiye urukundo rwinshi nawe kandi akankunda rwishwe atubwirana turakundana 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 ubwo bigeze aho tuza kurarana nyine gahunda burayikoze ya cyane rwose ese ko bavuga ko iyo ubikoze bwa mbere ubabara ntabwo muhungu yababaye ngo abe yataka guteza abantu kubera ko buri ibintu ngo yari urukundo umuntu arihangana nyine yari urukundo umuntu arihangana bwari ubwa mbere nawe ubikoze bwari ubwa mbere mbikoze muye n'umuntu dukundanye mugenzi wanjye kandi ibyo bintu numvaga wenda ari sakirirego ariko kuko yambwiraga urukundo nanye nkabona nkumva ibyo bintu arimo rorosor wabyukaga nkumva ibyo bintu biranshimishije umuntu turahuje ibintu biragendeka neza numva ahubwo ngeza ahantu heza tubikoze rero nago byamubangamiye cyangwa nanjye bimbangamiye ahubwo buri wese yumvishe yisanzuye yumva icyo yashakaga nicyo kigezweho ariko ntabwo turi bwemeranywe sinzi ntabwo wakinsubishe wumvaga ari amarangamutima yawe aguhata kubikora cyangwa se wumvaga ko biramutse bikozwe hari abuzi babikoze byakubera byiza wabikoze ugerageza ngo umve uburyo yebubamo oya nabo navuga ngo nabikoze kuya numva uburyo yebubamo ahubwo nge niko niyumvaga numvaga yo bashimishije numvaga ari byo ngomba gukora kuko sinigeze ndayikira n'umukobwa numve ngo handa cyane aho wigeze ubyumva cyangwa wigeze ubibona ntahantu ne nakabyumva urumva muri kiragi bya bitaye byasakara ngo bimenyekane ni muhe mwaka 2002 2002 warufite imyaka 16 ari kwajya kubyumva Egide nokuvuga ngo ngewe nubwo mbona nari timid nubwo mbona gutya nawo nari nakunda kujya mu ba urumva nabaga cyaba kuvuga ngiherera mu bakobwa nkakina umupira nkagira ne sinasangaga abandi bahungu ngo dukine wenda ngo bavuge mbyumve nkumbajije wenda nk'ikipe y'umupira muri kino gihe sinagena nkubwira abakenyi bakina murumva nago nsobanukira nago njya gushugurika ibintu ngo mbimenye reka umva niberaga muntu uraho ngaho gutyo gusa aha urakomeje rero muri icyo gihe umaze guhura nabo warigaga ikigaragara byaje gukomeza cyangwa waje kubistopa cyangwa se wumvise ikiza cyari kibirimo umva wakomeza kwa ko nakubwiye ko numvaga nisanzuye numva nibyo bintu binshimishije kwa ko ibyo nifuzaga numva nko koroso wabyukaga ubwo rero narabikomeje naho ndi turakomezanya ubwo niko amasomo yakomezaga icyo gihe ndumva 2002 sinibuka neza umwaka nari ngezemo kuko nagiye mu wa mbere secondaire 2005 ubwo njye mu wa mbere secondaire muri interina none ngeze muri interina ahubwo urabica ahubwo nibwo nahise mbona abangabona abahungu beza noneho nangira gutereta bigezweho kandi nabukabona ko basa nk'ababifiteho nose arabo babaga bafiteho nose yo bamwe bagayishanya abandi bakani babikwerurire ariko urumva niho nageze numva ndisanzuye neza aho muri nabo neza ndane none twajya koga ahubwo wabona na bogisa yawo ahubwo ukumva igahaguro kureba ahubwo biragaragara yuko akenshi biriya bintu bitangirira cyane muri interina muri interina bibayo cyane kuko urumva muri interina wavuga ku nshuti imwe ukajya ku yindi umwe akabwira undi akaba banaziranye ubwo ubushuti bugakomeza gutyo cyane muri interina biba bihari cyane
None Egide waje gukomeza urangiza kwiga sizie mu secondaire warayirangije? Eh ndi maniste. Ugereranyije kuva muri prime kuva muri secondaire ukageza muri sizie mu secondaire ushobora kuba warahuye n'abantu bangana iki? Ubwo ni ukuvuga ngo ndaheta mvuga muri no mwaka wenda. Aho ndagejeje kuko nahuye n'abantu bagera muri 200 vizavi mbona nkubone. Harimo n'abanyeshuri harimo nabandi bo hanze. Harimo abanyeshuri, harimo abaganga, harimo abarimu, harimo abagabo bubatse, bese abantu bakora mu nzego zitandukanye abo nibo nahuraga nabo. Bafite ubushobozi kandi bafatika. Eh, bafite ubushobozi kandi bafatika. Muri make uragira uti abantu ubutinganyi bukorwa na buri wese, ntago bugira ubikora ku ngeri zose zitandukanye. Aho ngaho kunabonye aho abantu bose babukora kuko nimba arimo abantu bari nabihaye Imana twaryamanye nkabona abantu bo mu nzego zitandukanye twarabonanye urumva nise numva ko ibyo binari ibintu bisanzwe byari byarafashe indi ntera byo byafashe indi ntera kuko urumva nyirangiza kwiga naniga wenda no kwiga sinakomeje kuba muri interina nagezeho ndabihagarika kugira ngo nge mba niga nde sterine kuyombo nuko mura nababandi noneho Aha uravuga uti nahuye n'abantu bagera muri 200 izo mbaraga bazikuraga hehe cyangwa nibyo bituma udashyira uturaso ku mubiri Egide Oya namye ari gutya meze yitaye kandi nayo igezweho muri kino gihe nawe urabizi izo mbaraga bazikuraga hehe kugira ngo ubashe kubona ubwo bushobozi bushobora kuba umwaka wose ushobora guhura n'abagabo 200 n'abagore 200 ubwo kuko n'abagabo bihinduye abagore ni ukuvuga ngo abo twabonanye visa vitukaryamana ni 200 noneho online kuri telefone ni 10 10 turashaka kutubwire kuri online ushobora gukoreraho ubusambanye bigakunda cyane rwose umuntu umwe ari hanze cyangwa ari mu gihugu muri kumwe bimeze bite abari hanze y'igihugu nyine ndumva ufata telefone ugashyiramo kamera ukajya kuri ukamuhamagara call video Unono ukiyambura na wakiyambura ababizi ko ari umugabo ku mugabo yego kamwereka akikinisha bikarangira akakohereza amadolari nawe nawe karangiza nawe karangiza ubundi ibintu bikamera neza abanze kuyakoherereza mbere ese burya mu bikoze nta yakoherereze niye wa yamubaza yohereye buriya rero natwe iyo abantu nk'uko umuntu atereta umukobwa ibintu mubanza mukabyumvikanaho ntabwo wabwira umuntu ngo muryama ni guca mukubitanye murabanza mukaganira mugateretana mukuzuza ibintu byose mwamara kubyuzuza noneho mukabona guhamagarana byo ni byose mwayivuze ubwo byangiza koheza amafaranga ntabwo bishobora gushoboka yuko umuntu ashobora kubeshya wenda ukaburi nk'umuhungu ariko ukaburi nk'umukobwa ukigira umukobwa ukabeshya umugabo uri nk'uhanze yukuri umuhungu uri umukobwa we ari umugabo wowe uri umukobwa birashoboka ko ushobora kubeshya uwo muntu bikakunda ya barababeshya bakabikora ariko nge sinabikoraga byakunda biteraga n'abagabo bagenzi babo giye kuko yo twandikiranaga nako kubwira ngo nge ndi umugabo ntabwo ndi umugore naho nubwo mbikora byose nge ndi umugabo ubwo nawe akambwira ati ngiye mbikora byose ubwo nimba bikora byose ubwo urumva nta kibazo twahura nimba bikora ari kimwe twahura kandi nanone iyo wabaga uri umugabo nawe wiyumvamo nk'ubugabo urumva nabwo guhura nabwo byahura ko twahura gushimishanya gukinishanya akishima bikarangira karese gusomana desi byose cyane rwose nabyo warabikoraga umuhungu n'umukobwa ibyo bakora byose nabo barabikora mugasomana mufite ubwanwa mwembi yego ko ahubwo si iyo mirwa yego ko wayikura he umva ko nigenje naragenze ndabona noneho Egide rwose atumaza agahinda ati nyamara biriya bintu bikorwa n'abantu benshi batandukanye n'ingeri nyinshi zitandukanye ati kandi rwose bagashimishanya mu byukuri uravuga uti ngewe naryamanye umwaka wose naryamanye n'abagabo 200 niba atari ibanga ku munsi waryamanaga n'abantu bangahe ya kuko nge nago kuna kute ahubwo no kuvuga ngo ngewe na nirandevu nirandevu kwa mbonye nago ndi umuntu wigaragaza nka abandi ubona bigaragaza mu muhanda abantu bakuba bakuwa babaseka mbwirwa mu be kubaza impamvu timakiya ngo ubikoreho nkuko babagenzi bawe babahungu banje baje kubifamo nawe ubaye umuhungu wanjye wabigenzaga gute kuki bakubwirwaga niki ya nge uko ndo nabikoraga urumva kwa niyubahaga nabikoranaga n'abantu nakugeka abantu bubatse
abantu bakora muri serivisi runaka babandi bategaragaza. Ngo ni ukuvuga ngo yagiye namenyanaga na babandi bo hanze bakaba baza aho ngaho bakamuza nabo. Cyangwa se nkaba ndi kuri nuza kuri social media. Social media nkandikirana n'umuntu nkamutereta nyine nkabona umupatro umupapa wenda wafotoye ifoto akashyira wenda imodoka mu gipangu yifotojeho nkahita mwandikira tukaganira nkagenda mutereta gahoro gahoro kwa kuntu umunatereta nyine utereta nyuma yawo nkasishe dukariwe tukazabonana nyine. Nta muntu wigeze gutereta mwahura ukabona nta peta afite yo kuryamana nawe? Oya naho abantu bose barambwiye agati ahubwo uyu niwe tuba dushaka umuntu utigaragaza umugore wanjye atabimenya famiye yanjye itabimenya najya nko kumusura ahantu akabona kugendana nanjye akabona ibintu bimushimishije cyane. Aha turacyakomeje ku buhamya bwa Egide n'ukuri ntabwo bishimishije ijana ku ijana ahubwo birababaje. Turaza kureba ku mwisho wabyo niba koko urugendo akirukomeje cyangwa se yarakiri umwami Yesu. Urugendo cyangwa se ikiganiro kiracyarimbanyije tugiye kumubaza ese Egide mu byukuri niki gituma abagabo bajya gukora ubutinganyi kandi hari abagore weho umva ari iki ngiye ku ruhande rwanjye nge numvaga ariko navutse oya turavuga ku rundi ruhande rwabo hirya bakuganaga abanganaga baza na ubwabo wasangaga bo ubwabo n'abari ko biyumva ariko none nubwo bafite abagore bakaba bari ukojijisha nanjye nubwo ngubwira nanjye numvaga nzashaka ari ukojijisha ugasanga n'ingo zirasenyuka bamwe bakavuga ngo ni ibindi nyamara ari impamvu z'uko bamwe bashatse ari ukojijisha bashatse nabo badakunze bakunda abahungu bagenzi babo mu rwego kugira ngo bigaragaze mu muryango. None Egide wowe ubikora ndahamya neza yuko waryoherwaga uje kugana we aryoherwa te biciye mu zihenzira hari ahantu muri anisi nabwo ari Imana yari nirihe banga ni iki kintu wabakeneye ya no kuvuga ngo nakubwiye ko umuntu iyo yumva ari umu ariko yiyumva nkuko nanya kugira ngo ntago abakobwa banshimishaga ndetse kugeza n'uyu munsi ntago banshimisha ntago mba numva banyitesheje cyane kwaka ari byo byiyumviye wiyumva kandi akaba ari byo wishyizemo icyo giye wumva kariwe muntu ngomba reka tubyite ko umuntu asa nk'upfuye mu bitekerezo arabigeuza mbese muri rusange mu mutwe wawe haba ari imibyo ngibyo nibyo byo ukunda umuhungu mugenzi wawe ni ibintu uba wagize inverse ibyiza uba wabihinduranyije n'ibibi ubwo niko navuga ko wenda nko wabibona ariko ngiye siko nabibonaga numvaga ari byo bintu bimbereye ari nabyo binshimishije. None Egide uyu munsi wa none ntabwo urabasha kubona ko ibyo bintu harimo buyobe ya uyu munsi nyine cyo nkubwira ikiganiro nyine cyakomeje nyine ubukumbo na wenda wabona ko ari wenda nk'amahinduka narakijijwe. Amena. None ko hari akantu wigeze unaga muravuga ngo na n'uyu munsi ntabwo nibonamo abakobwa waba tambaye agahuka inama urisega iryana ni ukuvuga ngo ibintu wakoze ubuzima bwawe bwose kubihindura umwaka umwe cyangwa kwezi kumwe umva bishoboka nka byandi bavuga ngo na mwana ukura ngo ziri ngo bice urumva rero ukishijwe hashize igihe kingana iki se amezi ngahera umwaka ntabwo ari washira ntabwo ari washira kandi gati mubumva kare hari ugeze ubwo aho wa mu wagituma umva gutya nyine ubwo biba bisaba ne etape ku etape kugira ibyo wirinda na matelefone ibintu byinshi nomero abaguhamagara ntabwo wabura kudate ku muntu kuguhamagara mukaganira ako gatekereza ko wakijijwe ariko ugatema kaba kagihari nyabuneka wakomeje ugashikama n'ukuri Imana ikuna muri cumu tukareba ko abana b'u Rwanda mwagaruka mu murongo ya niyo mpamvu umuntu abaje no gukora ikiganiro kugira ngo abantu yake inkunga z'amasengesho namwe mu musengere ngashangaze uko wafashije abandi kugira ngo abantu nyine ibyo byose no gutanga ubuhamya nk'uko nabyo nibindi n'indi namwe gutuma wenda ibintu wana bicekaho yego bari hangana ikiganiro gishobora kuba kirekire bitewe n'uko hari byinshi nifuza kumubaza kugira ngo tubashe kumenya no gusobanukirwa ese ubutinganyi bushobora kuba buturuka kuki ese koko ni ibintu umuntu avukanwa ariko twaje gusanga ari amahitamo mabi aba yabaye nk'uko se kibe atera umuntu akageuza intekerezo z'umuntu Egide turagira ngo tubwire mu byukuri uravuga uti ngewe narakijijwe kugira ngo uje kwakira umwami Yesu byaciye mu zihinzira kwa rugeze ku rwego ruteye ubwoba kugira ngo nakire umwami Yesu rero navuga yuko nta muntu wambwirije yego no kuvuga ngo iyi cano
nakunze kurebaho cyane ndeba uburyo gukizwa bihindura amateka abantu bagiye bahinduka bagahinduka gutyo ba nkurikije abo wagiye ufasha aba basore bawe ubwo nagiye nangira kubitekerezaho kubitekerezaho gahoro gahoro ya nange nkumva ndigaye bavuga aho bahoze nange nareba nabigereranya nareba ibyo byangejejeho nareba aho bigeze mbese nkabona nta musaruro urimo nyine ubwo rero nange nanjye ufata imyanzuro gahoro gahoro Egide kugira ngo ujye gufata icyemezo wumva uti ngiye gukizwa muri make hari ukuntu umuntu ukora ikintu runaka kiba cyaramaze kumubata nawe ndahamya neza ntashidikanya ko ubutinganyi bwari bumaze kukubata udashobora kumara iminsi ibiri itatu utaburyamanye n'umugabo nizihe mbaraga wakoresheje koko ni umwami Yesu wakugendereye agufata ukuboko arakubwira ati nkurikira tugende umva icyo cyo nanakivuga icyo cyo nanakivuga ubu uko nabikubwiye nge nabagaho kugira ngo byumve ko atari imbaraga zanjye nabagaho nunzwe nabyo gukodesha kurya kirakito uri muri wabyumve inzu y'ikigarura yeze none ibyo bintu n'ujya kubistop kabihagarika kuba urumva biba bitagoye ngombwa wifatiye umwanzuro none wo kugete cyawe ari wowe bwa wabishobora ntago byashoboka ubwo no kuvuga ngo uhamya neza ko ari imbaraga z'Imana zagufashe imbaraga z'Imana kuko kuko bijya kuba byabaye mu kwa gatatu mu kwa gatatu niho natangiye kujya n'inzozi zitandukanye muri nje n'inzozi waba warumvise kugira ngo gikwakire umwami Yesu okay izo nzozi rero ni zambira ko ngomba gusubira kuko nakubwiye ko nabo nyiri umwana nakoreye Imana nane narabatijwe mfite imyaka 10 urumva rero natangiye gutekereza ejo hashize hakera aho ugiye nakoreraga Imana urumva rero ukari uhana natangiye gutekereza ntangiye gufata imyanzu ibi bintu wa mugane ibi bintu abantu batakubwiye ibintu bizatuma udashaka ibintu ukora na utazabona ijuru utazabona ubwami bw'Imana ntangiye kubitekerezaho ariko nanone agatima kakaguma hahandi kakari hari ubwo rero icyo bitekerezo byagiye bizamo gahoro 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 navuga yuko ari imbaraga z'Imana Imana ishimwe ihabwa icyubahiro none muri iyi minsi aho mariye kwakira agakiza urumva bimeze bite muri iyi minsi aho maze kwakira agakiza ntabwo byoroshye baracyamamagara urumva no kuba nakubwiye yuko abakobwa batanye interesa n'ubu ntago bari banjyamo ngo numve byanshimisha urumva kuno muhunga aco nkayita mwifuza kuragusengera nzagushyingira uzabukoze ubwo rero urumva ndi haracyarimo imbaraga ndacyashyiramo imbaraga gusenga ibintu nk'ibyo sorry komeza ushyiremo imbaraga ntucike intege gukizwa no kwiyemeza nubwo Imana ibiri mu ruhande rwawe kandi gufiteho umugambi ntabwo nawe uduho kugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo igufate ukuboko ntikurekure sibyo byose birashoboka wabonye ko bakorode bakiriye umwami Yesu Claude afite umugore n'abana be wabonye ko Jean Dodie yakijijwe wabonye ko Emmanuel yakijijwe wabonye wo bita Yige barabatijwe bameze neza barakomeye umwami Yesu n'ukuri kandi nzi neza yuko yagiriye neza abandi nawe itazakwibagirwa kandi ntawayikoreye wikoreye amaboko nakubwira rero ngo shikama mu byukuri nta muntu mwaba mwarigeze kuhura akakubwira ati reka nanjye ari njye ubigukorera kandi yaje rero wagiye kubimukorera ahubwo izo kandi izo cyane ziba zihari akavuga ati kinge ati kingenzi reka ahubwo duhure ni duhura ashobora kuba mbeshya ariko kubera ko twahuraga twamara guhura wenda kunasanga tere ko imeze nge narakwangira kuko nge niyumvagamo ko ndi umugabo kumbwira ko ngo wigize ubikinishaho na rimwe bakurusha imbaraga nawe abe umugabo reka ukuntu kubwiye ko abantu nge nahuraga nabo tubabagara abantu bari smart ntago ari babantu baraho nubwo twajyaga nko muri hotel ahantu tugahurirayo twajya tukabanza tukabiganira nk'ubwani ibyo twaganira byibuka ibyo twavuganye ati ubwo ngasanga niwe ngugusha ubwo rero twahuraga kambwa ati nanjye ubuse nagushimishije nanjye ko nabwaga ninjye ni kuriya niyumva ntago njya nkora ibindi nta wigeze neza neza muserera bikaba ngombwa yuko abi umwemerera oya nawe iyo bamwangiraga wabonaga bifashe gute
nyine nawe wabonaga karaka akavuga ati wenda namuguriye yanwa amafaranga menshi namutanze ibintu byinshi ariko amubwira ngo nge nukoneye ntago nahindura ukomeza. Egide arakoze cyane ku kiganiro kizakomeje kutugezaho mu byukuri. Egide, niki wabwira abakunzi batuzubaka TV ndetse n'abantu batandukanye, abarundi, abagande, abatanzania ndetse n'abanyekongo cyangwa se muri leta zunze ubumwe za Amerika mu migabane itandukanye ya Aziya, Oseyani, Burayi, barahari benshi badukurikiye nani wacu mu gihugu, tugiye kugira ngo turebe nibura umuco wacu wo uvuga wiki urawusanisha gute nibyo bintu. Umuco wacu icyo nababwira nuko umuco w'u Rwanda cyangwa se culture of Rwanda niko bavuga mu ndimi z'amahanga, ni ukuvuga ngo nabwo bihuye n'ibyo twe turimo usanga bihabanye n'umuco wacu w'u Rwanda. Ubwo rero icyo nabwira urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu babirimo nta cyiza kirimo, nani ahubwo gusa usanga umuntu yashobora gukuramo indwara, ushobora gupfa mu bwenge no mu bitekerezo, ugasanga avinire yawe iri ahantu hamwe, ugasanga wenda rero n'abantu babijyamo bavuga ngo harimo amafaranga abandi bakajya muri sosiyete bikabakurura, ugasanga ibyo bintu bimo birabicira ejo habo hazaza. Ubwo rero ikintu nababwira yuko nuko mu muco wacu w'u Rwanda rwose ibyo bintu bidahuye, ntago bihuye nanubwo bivamo. Ni izihe ndwara wahuriyemo nazo? Ya ni ukuvuga ngo indwara nahuriyemo cyane cyane imitezo ntiyabura iyo umuntu akora ubusambanye kandi ari mu mwanda. Nese umwanda yego ni ibyo ngibyo. Warawurwaye urakuzengereza urakumvise? Nawe urwaye ariko urumva nge nahuraga n'abantu bakomeye nkamuhamagara akangubita mu modoka tukajya muri prive, bakaba iminsi itatu ukize rwose. None urwaye warifataga ku buryo utongera kugira undi muntu muhura nawe kugira ngo utahe umwanduza? Ni ukuvuga ngo biba bigoye, ntabwo bishoboka kuko urumva nibwo buzima. Umuherezaga akagenda kirwariza akagenda kirwariza yanareba nabi akawuhereza n'umugore we bikaba biramugeza. Ubwo icyo nakomeza kuvuga nyine n'umukara ubwo nyine icyo navuga icyo nabwira abakunzi ba tuzubake TV nuko mu gihe umuntu babonye umuntu bafasha mu rwego rwo kumugira inama, icyo kintu batagomba kukigabanya bagihozaho ijisho kuko ni ibintu bigize. Urumva nkanjye nimba bimaze gufata indi ntera nkanjye nimba njano kujya tujyana ikigaha tuvuga ino yakagombye kuvuga ati nta kiza kibirimo. Egide, uri umusore mwiza rwose, uri umugabo mwiza ufite igihagararo, ufite ubwanwa, ariko Satani yari yarakunyaze akujyana mu bidafite umumaro, noneho akujyana mu bidakwiriye. Nawe ibaze Imana yaremye umugabo ibona ko ataba wenyine Adamu, irangije iravuga ngo reka muremere umufasha umukwiriye. Ese koko Imana yacu ugira ngo ntiyabonaga ko hari ibikenewe, irangije imukora mu rubavu imuhereza umufasha umukwiriye. Baratunga baratunganirwa. Birababaje rero kuba umuntu atakomeza inzira y'Imana ngo yakire umwami Yesu Kristo nk'umukiza, ariko wenda se narorere kumwakira ni nashingire no kumuco. Umuco wacu burya n'ubukire. Umuco wacu wonyine urihariye n'ubukire. N'ubukire mu ntekerezo zacu, n'ubukire mu buzima bwacu bwa buri munsi, n'ukuri. Umuco wacu wonyine urahagije, noneho wakongeraho ijambo ry'Imana, wakongeraho Imana yacu, kuyubaha no kuyikunda, ugakora ibyo ishaka, biba akarusho kurushaho ijana ku ijana, uba wujuje ibisabwa. None Egide, tukiri mu kiganiro, wagize uti njyewe rwose nafashe umwanzuro wo kugira ngo nkizwe, hari inzozi nyinshi nabonye, nagiye ndota zitandukanye bitewe n'uko kera nari umukristo. Umuryango wawe ukimara kumenya ko waryamanye n'abantu barenga 200 kandi ko warongoraga abagabo bagenzi bawe, babyakiriye bate? Ntabwo babyakiriye neza, byarabatunguye. Ntanubwo bumvaga ko nabikora, ko nakuze nitonda, ni mbese ni kwiyoberanya mbese kugira ngo abantu batamenye. Byarabatunguye ariko babona ndabiretse, babona ko mbivuyemo njya gukizwa. Ubivuze nibwo bakubiswe ni bakubiswe n'inkuba, telefone ziracicikana, ibintu birasakuza. Kuko kugeza naho njye numvaga nashaka no kujya muri famiye, telefone sinazakiraga, numvaga nanjye umutima numvaga ahubwo kwiyahura aribyo bigezweho. Numvaga se barambona bate, ese umuntu tuzaduhura akabiteje ide, nibyo bintu yarabikoraga.
none kugira ngo uje kubivuga kuri cano nko waje kuri tuzubaka cyangwa wagiye kuri kiza Claude TV wabigenje gute nuwe mwanzuro wafashe ni Imana yabikubwiye ese no kugira ngo ubashe gutandukana n'ubutinganye burundu byagenze bite kugira ngo ufate icyo cyemezo umva kugira ngo ufate icyo cyemezo cyo kujya kuri ku macano no kugira ngo nyine bigaragare ko nababandi twabikoranaga babone yuko nafashe umwanzuro mbiretse burundu ubwo nyine abantu banabimenye kujya biranduke neza burundu wewe umvaga karibwo urabutandukanye na eh nubwo numvaga nzaba nandukanye nabyo nabitangaze nabandi banyibeshagaho cyangwa se bawamveho nabanyibeshagaho wenda ukundi kuntu babone uwo narindiwe bamenye neza uwo ndiye none cyatumye udashaka bakimenye cyane rwose kugeza ino myaka tari washa none Egide kugeza uyu munsi wa none uravuga uti ngiye nagira ngo babimenye bamveho bandeke bagende barigiriye ntabwo waba wararetse ubutinganyi ukabusigaranye kwikinisha ubundi umuntu w'umutinganyi imbere na mbere cyane abanza cyambere kubaho ni ukwikinisha niho wajyanye nabo babizanye niho bitangirira bitari wabona na babandi ukiri ufite za ntekerezo zo kumva ukunze utabasha none se kambikubwenda ngo bwe ufite imyaka 35 urabona wabikeka ko ufite 35 ko nari naryamana n'umukobwa Kubimanzi buko waryamanye n'abahungu bagenzi ba ngo ndi imanzi ku bakobwa ubwo ndonje numva nyiri imanzi byararangiye okay ubwo rero urumva nimba nararyamana n'abakobwa kugeza n'uyu munsi ubwo urumva kwikinisha nibyo bya mbere byakorwaga yego kwikinisha nicyo kintu kibanziriza mbere yo kujya mu butinganyi urabihamya neza ko buri wese ariko bigenda cyane nta n'umusoro utekenesha no ku ishuri muri internet wasaga bose bikinisha bahanishije none ngare ko rero habanza kubanza kwikinisha agashira ubwoba bwo kuvuga ati icyamaho mbasha gupfurika hari wo hose kuko banapfumuraga amatora ngo bibaze none umuryamwe muri babiri akagira imana akabona uwo mupfumba sakamuhobera ugumva yabaga avuza atahwe cyane rwose mbere yuko umuntu abo mutinganye nako turakamenye abagomba kubanza kwikinisha kwikinisha ni murumuna w'ubutinganyi ni mukuru w'ubutinganyi ni mukuru kuko habanza kwikinisha hakabona gukurikizaho gutingana kuko kwikinisha bayagize imbaraga nke zo kuba yakwifata ndetse yanagira ngo arirekuye akirekuriraho bidakwiye yego arakoze cyane nako turakamenyesha uti bakunzi batuzubaka TV nakubwira ngo gera uwo mwana wawe ageze mu marera mabi uri ugeze secondaire atangiye gushaka guhitamo ikiza n'ikibi ariko ikibi kikamurusha imbaraga uwo ninde ni se kibi turimo turaganira na Egide mushimira kuba yarafashe imbaraga zo kuvuga ngo ufashe icyemezo ndetse ubutinganye sinzongera kubukora sinzongera kuba navugana n'ababukora reka ndebe uburyo nabigenza Egide nakubajije ikibazo nti kwikinisha waba utarimo kubikora mu mwanya wo kuba wararetse ubutinganyi oya ntabwo ndimo ndabikora ahubwo natunguwe no kubona mbiretse nibyo ngibyo sinajyaga ndota kera kurota kw'abahungu kwezi kwashanye kwa kundi barota sigaye ndota ngabona ndasohoye nkiroteraho kandi ubundi nibyabagaho kwa kone rasohoraga kenshi eh bundi umuntu azafamuzi wari ufite muri weze zarashize kandi ziko umuntu buri akurota nuko ziba zabaye stocke zizitegeje zo gusohoka bigatinda none zikisoye ku Imana bipanze ubu bisigaye bibo urumva iyo umuntu akijijwe ni Imana iri kugenda isanasa yego Imana igenda isanasa ni sanasa ni sanasa nagaro gahorwa rero cyubayiro ni kimara urumva ari ibyo bitangiye kugenda bikoreka amen aha ubu rero muri hangana n'ukuri turimo turagera ku musozo w'Egide tugiye gukomezanya inzira y'urugendo rw'amasengesho ndetse n'inzira y'urugendo rwo kujya dukomeza kuganira hariho n'abandi benshi dufite tuzagenda tukomezanya muri iki kiciro yaba ari ku bakobwa cyangwa se no ku bahungu ntabwo tuzacika intege mu gukomeza gukora umurimo w'Imana ariko ndashima Imana ku bwa Egide wabashije gufata icyemezo ndashima Imana ku bwa Egide wavuze ati iyakoreye bariya neza kuki ngitangirira neza n'ukuri Egide ndagushimiye cyane reka tugera ku musozo atubwire umunota umwe gusa wonyine niki wabwira ababyeyi icyo nabwira ababyeyi nuko mu nshuti abana babo bagira bagomba kubaganiriza
kandi kindi ababyeyi bakaba hafi y'abana akabaganiriza ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina n'imyororokere bakamenya abana babo abo bagendana abo babana nabo ku munsi nimba agiye ku ishuri akumusurayo akamenya uko yitwara mu nshuti afite icyo gihe nibatererana abana ngo avuge ngo umwana ni mukuru nkanjye subu nkuko nanjye nari meze uko nakuze nariga kandi nagendaga nkura iyo nza kugira nk'umubyeyi akanganiriza agenda mbwira ibyo ngibyo ne bugende mbitahura ryari ariko yagendaga ari kurajye gukunda abandi bikagenda bimvamo urumva rero ninge wishakishirizaga inzira iyo rero bayetse abana bakishakishira inzira niyo mpamvu bazayakubona akabona ingaruka ziturutse nyuma bagahitamo nabi none Egide wowe nizihe nikiye cyakubabaje ukiri hariya muri gehenome ikintu cyambabaje kurushaho kurusha ibindi njya nekereza ni igihe nataye igihe uyutekereje ngo abantu tungana barashatse afite abana noneho muri ibyo ngibyo ubuzima ni wari wabufata urumva uracyashaka ubuzima kubaho kurya mu myaka 35 umva 40 ngiye kugera nta nzu nta kintu wagezeho ibintu byose byiracyari zero urimo urashakisha urumva atacyo kintu kibabaje Egide harya we ntabwo wigeze ubikora wishyuza njyewe narishyuzaga bamaga amafaranga njyewe nari umugabo uryamana n'abantu amafaranga njye urumva nari umukene barankodeshereza agakira kitu nibyo byanungaga nkanwe uhora muri ibyo waciye aha ejo wagiye mu kabari kamwe aha arakoze cyane nukuri ati mbabajwe n'igihe natakaje nkiri muri biriya bintu ni ikihe cyiza kugeza uyu munsi wumva wakuye mu ijambo ry'Imana cyangwa se aho ugereye mu Mana wakiri umwami Yesu ni iki wumva cyiza cyangwa ikintu cyiza cyane jeje nakunze no kubwira abantu nuko nababwiye ngo nyeneye bashiki banjye nyeneye bakuru banjye nyeneye abamama nyeneye abapapa bamba hafi aho rero narababonye byaranshimisha aho numvaga inshuti zanjye ari abo ngabo aribwo ubuzima bwanjye ariko aho ngabo narababonye byaranshimishije kandi ikindi nuko nabonye ibyiringiro nukuvuga ngo ibyiringiro by'ubuzima ndetse n'ibyiringiro by'ubugiye kizaza nuvuga ngo muri kino gihe ubongera kumva ufite imbaraga z'ubuzima kumva n'amahoro mu mutima kumva uratuje kandi ukabona ubuzima butangiye kugenda ubona abantu bakwitayeho bagufasha akakubwira kejo hazaba heza uzashaka bitarangiye ibyo ni byiza none no kuba wemerwa n'Imana ukazabona ubuzima bw'iteka ntacyo wabigereranya nacyo nubuhe butumwa wagenera abakiri muri ziriya ngeso mbi bakomeza no kwica urubyiruko rukiri rutoye nkuko nawe wabitangiye ukiri muto bo iki inama nabagira cyangwa se conseil nabaha nuko bagombye gutekereza igihe babimazemo ni izihe nyungu bakuyemo nimba none bagatekereza n'ejo habo hazaza ibyo bintu niyo bitekereza baza ubuzima buhoraho bazabukura wenda muri ngubu bashobora kurera gisa bikagenda neza ibintu bikagera ariko bakazabura ubuzima bw'iteka icy'ingenzi rero ni uko byose twabifata ukabaho neza muri kino gihe utuje ndetse no mu gihe kizaza ukazabona ubuzima bw'iteka ubwo rero icyo nababwira ni uko bashyira ubwenge kujya bakicara bagatekereza ni izihe nyungu babikuyemo nimba nazo bahitemo nabo bakire Yesu nk'umwami n'umukiza nibaze kuko nanjye ndishimye ndabona ntacyo mbaye nimba barangaburiraga ndi muri ibyo nkarya nkarahaza n'irari n'Imana yari arihagije kurya ndimo ndarya ubwo rero nabo nibaze dufatanye urugendo rwo kugana kwa Yesu tugiye gusanga nabo ngabo tubabwiriza nabo twaryamanye nabo babyumve baze tugende mu murongo ufite bibiliya ndayifite mu magambo maze gusoma muri bibiliya nirihe jambo rigufasha amagambo ni menshi ni menshi nyine urumva buri ya rukuntu batoromatize mu mutwe uri muri bibiliya kugenda ufata imirongo ku murongo gusa ariko umurongo muri Matayo 6:33 niho havuga ngo mbere na mbere mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose tuzabyongererwa ni ukuvuga ngo nimba uwo murongo uramfasha cyane hariho n'undi wo muri Yobu sinibuka neza avuga ngo igiti kimaze gutemwa kirongera kigashibuka ubwo ni ukuvuga ngo biriya birasa nk'aho ari igiti cyatemwe byose bigiye hasi biratakaye ariko ndashibutse none nangiye gushyashya none n'undi wo muri Zaburi uvuga ngo ab'Imana itoranyije iranabiyegereza kandi ngakabicazanya n'ibikomangoma urumva ubu rero nk'ubu senare nagomba kuza kubana nawe
urumva rero nangiye kukweja kuza kuri channel sinenze ukuntu bayijyaho urumva ibyo ni ibintu rero by'ibikomango Imana itangiye kugenda ijya gute radio jo ninzaba nyiriho nanga ubuhamya kandi ntaragomba kwijyaho ibyo byose rero no kuvuga ngo ni inyungu zo gukorera Imana n'ibindi byinshi yego arakoze cyane rero umukunzi wa Tuzubaka TV cyangwa se umutumirwa wacu Egide n'ukuri komera kuri Yesu munambeho n'ukuri n'ucika intege natwe turagusengera turukomeza tubane nawe mu masengesho hari indi gahunda tuzapanga yo kugira ngo dupange amasengesho tuzakubwira ukwihagaze kandi twishimiye kukubona twishimiye kubana nawe tukazakomeza kubana nawe abana b'Imana ntibarambirana bakomeza gukomezanya bakabana nawe rero nzagutumira rimwe duhure n'abahungu banje bazakwigishe bazaguhe ijambo kugira ngo urusheho gukomera kuko iyo bafashije ntiyananirwa kubana nawe kandi buri muntu n'umuhamagaro we arakoze cyane rero umutumirwa wacu Egide Imana imuhe umugisha kandi ikomeze mugire neza namwe ndabashimiye bakunze batuzubake TV mugira amahoro y'Imana naho ubutaha ciao ciao